abana bwa mbere ni role modeling, kuba icyitegererezo abana kuba hafi abana bakakubona, abana bakabona indangagaciro zawe. Ariko icya kabiri no kuzivuga bakazumva, sibyo? Niba musenga mu rugo, iyo uhamagaye ukavuga ngo mwese muze gusenga, bamenya ngo papa ashyira imbere gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Iwanjye kuva twatangira muri 90 dusoma umusomyi tugasenga, abana barabizi. Bari mu rugo bagomba kuza bakicara muri saro tugasoma tugasenga. No muco, indangagaciro zawe bagomba kuzimenya. Batangira kugenda ukundi bakamenya ngo hano hari ukundi tugenda, ibyo hano ntibihaba. Kurera abana bawe, kureba kubaha indangagaciro zo kujya imbere. Hari ijambo rimwe ndangirizaho, Imana yabwiye Aburahamu ngo Aburahamu icyatumye mutoranya ngo ni ukugira ngo amenyereze abo mu rugo rwe. 1. Kunyubaha. 2. Guca imanza zitabera. 3. Kugendera mu nzira yo gukiranuka. Ugomba kubigisha kugira umuco wo gukiranuka, ukabigisha kubaha Imana, ariko ukanabigisha no kugira civic engagement, kumenya gukorera igihugu. Erega abantu benshi barera abana, jewe nsigaye mbona hari ibintu murimo gukora, cyane cyane abantu mukiza ufite amafaranga. Nigeze guhura n'umubyeyi umwe ari hamwe n'umwana, twari tuvuye kwikingiza, arambwira ngo uyu mwana rero ngo rwose ngo byaradushobeye, ngo nta kintu abona hano, ngo uru Rwanda. Uwo mwana wawe niba nta kiza abona muri uru Rwanda, se azarukorera? Nunamwohereza kwiga se akazana doktora, azayobora abanyarwanda, nta kiza abona muri icyo gihugu. Tugomba kwigisha abana bacu gukunda n'igihugu, kuko buri impamvu Imana yabwiye Aburahamu iramubwira ngo Aburahamu icyatumye gutoranya ni ukugira ngo utoze abo mu rugo rwawe kunyubaha. Icya kabiri, bagendere mu nzira zo baca imanza zitabera. Icya gatatu, bagendere mu nzira yo gukiranuka. Icya gatatu, baca imanza zitabera. Ni ukuvuga ngo bitware neza mu gihugu, be kuba ingegera, be kuba abantu biba, be kuba abantu bagambana bakora ibintu by'ubucafu, kuko ibyo biri mu bintu tugomba gutoza. Ni responsibility yanjye nk'umugabo. Ku Imana yabishyize kuri Aburahamu ivuga icyatumye Aburahamu mutoranya no kugira ngo akore ibi bintu. Toza abana bawe ko bagomba kwiga, bakaba hard working kuva bakiri bato. Toza abana bawe ko bagomba kugira discipline, ubaha icyerekezo, bakubona nawe ugifite. Toza abana bawe gucunga amafaranga neza. Hari ibintu byinshi twakwiga hano, ariko mu nshingano z'umugabo niyo ngiye irimo. Uzi impamvu mbivuga? Usanga uburere bw'abana twarabuhariye ubundi twabuhariraga abagore, none n'abagore babuhariye abakozi. Ikintu cya mbere kambwira abagore bari hano n'abagabo, ntugaha abana bawe umukozi ngo bari ujya kubaryamisha. Jya ubiryamishiriza umaze kubasengera. Hari igihe njye nicara n'abana banjye bakobwa ngo mwibuka kera ngo tubyigane ku biro bya papa ngo dusengere. Babyigane ku biro byawe basengere, nurangiza nyina ajye kubaryamisha. Niyo banaryamishwa n'umukozi ariko bavuye ku bibero bya papa cyangwa bya mama, ugomba kumenya uko biriwe nuko bahagaze. Abana bawe ntibakaryame utababonye. Uri umurezi w'abana bawe. Amen. Reka dusenge dusoze. Imana ibahe umugisha. Ariko uyu mugoroba tuzirikane ibi ngibi, abagabo dutahe tuvuga ngo ninde ugiye kugenda agaharanira gusa na Yesu? Uvuge ngo ni jyewe. Ninde ugiye kugenda akaba umutwe w'urugo rwe akarupangira? Ni jyewe. Ninde ugiye kuba umutambyi w'urugo rwe akaruhuza n'Imana? Ni jyewe. Ninde ugiye kuba umukunzi w'umugore we akamukunda bikamugera ku musokoro? Uvuge ngo ni jyewe. Ninde ugiye kuba umuhashyi w'urugo rwe, urugo rwe ntirubemo ubukene, ntirubemo ibibazo? Ni jyewe. Ninde ugiye kuba umurinzi w'urugo rwe akarurinda amakimbirane n'impagarara? Ni jyewe. Umutwe uratekereza ntukora. Mwari mubizi? Mwari mwabona umutwe uterura ibintu? Oya, hari igihe umutwe ushobora gutanga support, amaboko agaterura ibintu akabishyira ku mutwe, kubera ko nkatwe abanyafurika dutwara ibintu ku mutwe, ariko ubundi umutwe ubaho ngaho nta kintu ukora.
iyo ugiye gukaraba umutwe nta contribution ushyiramo, ukora akazi ko kureba aho isabune iherereye, amaboko agaterura ugakaraba. Donc icyo ukora akazi ka coordination, ugatekereza ugakora. Ikibazo kibaho rero, hari igihe tuba dufite imitwe idakora ibyo igomba gukora, ukaba wicaye aho gusa. Umugabo agomba kureba, akumva, agatekereza, agakorodona. Cyane niba mugomba kwicara mugakora communication, mukaganira. Jewe iteka ryose iyo mbonye nk'abantu baje muri counseling, ikibazo cya mbere mbaza, mujya mugira umwanya wo kwicara mugatekereza ku bibazo byanyu? Atoye. Wa mugabo wese wari wahamagara uyu mugore ngo umwicaze ahantu muganire ku rugo rwanyu naho rugana? Atoye. Nta wabikwigishije, noneho ugenda ubyige, ujye umwicaza muganire, mukore gahunda, kuko uwo niwo murimo wa CEO. CEO ayobora inama, bagafata ibyemezo, agatanga umurongo yashaka kigira muri vacances. Siko bimeze. Ngiye buri umugore wanjye ni umwana mwiza, ajya ambwira ati ngiye iyo nzi kunshyigiki, kuko urumva twe dutangira kwimariya nari umuvuga butumwa, nkagenda buri gihe nkaba nagiye. Ibintu byinshi rero twakoze niwe wabisigaranaga, ariko byaramworoheraga. Yarambwiraga ati iyi ibintu twabiganiriyeho ukabifatira icyemezo, nkumva mfite backup yawe, ati nisi nshobora kuyiterura jyenyine. Simple. Kuko umurimo wanjye si ugukora ibintu byose, umurimo wanjye ni ukumakinga sure ko ibintu bikorwa. Hari abantu rero bapari ku rugo ibyatsi bikamera munsi y'imodoka, ugatekereza ko azinyagambura ngo atange icyerekezo shwi. Aba yirebera televiziyo, abari kuri telefone, abari kuri ibinyuko. Ibyo nibyo, ntabwo Imana yadutumye kureba televiziyo. Imitwe y'ingo zacu. Ariko ubwo James ngira ngo tuzabishyira muri gahunda y'abafadazi, tutangire kujya twigisha abagabo ikintu cyitwa constructive communication, planning y'urugo, gukora gahunda, communication yubaka. Ibyo ngibyo ni responsibility z'umugabo. Abakiri abasore n'inkumi ubwo nyine mubitekerezeho, umutwe w'urugo. Ubwo ntibibaye bibiri, cya mbere no gusa na Yesu, hanyuma ibindi byose tugakora nk'ibyo Yesu akora. Icya gatatu, Bibiliya iratubwira ngo ndimo ndabereka umugabo usa na Yesu uko akora. Yesu ni utekerereza itorero. Mujya mubona iyo byatunaniye. Haleluya. Yewe najyaga mba hano mu bintu byanezezaga, ariko ntabwo nzagaruka kuryama kuri aritari, kuko naryamaga kuri aritari kuko nabwo ntegereje nyiri itorero ngo ambwire ibyo nzakora. Ubu nayo icyo nzajya nkora nanjye sigaye narabuze icyo nikoresha. Ni Imana ko buriya nta kintu cyiza nko kugira ikintu uyobora, kubera ko iyo ugiye kuvugana na shobuja uba ufite ibyo yagushinze. Cyakora ubu ndabifite, mfite ubuzima bwanjye. Nzakora amasengesho y'iminsi 7 mu minsi iri imbere, ariko noneho nzayakorera mu rugo. Mbaze Yesu ntariko ubu ngubu noneho ndikoresha iki? Ko najyaga nza nkirarira hano, nkabanza nkatondagura ngabwira Yesu, iri torero ryawe iyi paruwase wampaye tuyijyane hehe? Hanyuma akabimbwira nkabyandika, narangiza nkaza nkabibabwira, mukagira ngo ndi umuhanga, ndimo ndumvira amategeko ya databuja. Simple. Abantu bakibeshya ngo pastor ariko ngo hari ukuntu abafite ibintu ngo bafite ngo ibintu by'amaviziyo n'ibiki byose. Reka da, wicarana na Yesu akaguhishurira ibyo ukora. Ubundi n'umugabo usengera urugo rwe, Imana imuhishurira ibyo akora. Niyo mpamvu rero undi murimo Yesu akora. Irembo Ryera TV, Irembo Ryera TV. Kwa umugabo mu mugambi w'Imana. Jewe mbere yuko nshaka, Imana nayishyizeho igitutu, kuko hari abasore barimo hano batarashaka. Mu maniki turebe hari abasore uyu munsi, abaje hano uyu munsi b'abasore, kamanze bakamfatinge, ariko ndabona ntabwo ari benshi. Ntabwo ngira ngo itangazo ntiryaciyeho neza. Yewe umukobwa twuzuye bwa mbere yarankatiye. Uwo bazakatira ntazagire ngo isi yamuguye hejuru, burya Imana ibishyizeho iherezo kuri relationship imwe wari ufite irimo gutegura ikurikiyeho. Ariko ibyo nenda kubabwira si icyo ngicyo.
kwari kugira ngo gusa nikomereza abasore batere morale. Noneho amaze kunkatira, yankatiye mfite imyaka 27. Urumva nari nicumyeho gatoya. Noneho kuva kuri 27 ntangira kubwira Imana, rero Mana, uwo nari mfite yagiye, wenda nuko ari igihe wari waramwishakiye, kuko ubundi nkiri mutoya, ubundi nkunda kugira gahunda. Niga sogonderi nari mbizi neza ko ku myaka 19 nzaba ndangije sogonderi. Nkumva ngize Imana, kuko icyo gihe habagamo n'Imana. Ngiye muri universite, nagiye mfite imyaka 19, ndavuga ngo mfite imyaka 22 nzaba ndangije bachelors. Kandi koko yo nari nyirangije, kuko ibyo kwiga byo nta kibazo cyarimo. Ngira Imana bampa na lisansi. Noneho ndavuga ngo mfite imyaka 25 nzaba mfite umugore ufite imyaka 21. Urumva byari bipanze neza, igihe nzarongorera n'uwo nzarongora. Hanyuma kandi koko byose nshaka umukobwa wujuje kondisiyo turuzu. Hanyuma rero ibindi biza guhinduka. Bihinduwe n'iki? Kuri 24 nari umwarimu muri universite. Noneho umwaka urangiye barandinganiza, kandi ubwo ngubwo plan yanjye yari kuri target rwose nari ndiho, kuko kuri 25 fiance nari mufite, universite yaduhaga inzu, umushahara wari uhari. Naravuga ni kabisa next year byose biraba byagiye ku murongo. Hanyuma hagati aho ngaho mboni wari witurutse muri ministeri ngo kubera impamvu za leta ntukiri umwarimu muri universite, banyohereza hano mu cyaro, iyo hano hitwa Rurindo. Muri Rurindo habaye hafi kubera kaburimbo, ubundi hari kure. Ngiye Rurindo, projet zanjye zose zigwa mu mazi. 25 nta bukwe, 26 wapi, 27 umukobwa arigendera, ndanamuherekeza mutahira ubukwe. Hanyuma nta rwango rwarimo. Noneho nsigarana n'Imana, kuko ubwo nari nagize n'Imana ndakizwa. Ntangira kwititiriza nkabwira ko Mana kutarimo kwihuta kuri 30 rero. Mu rugo mama arangaburira, maze kurya arambwira ati ariko jya ubona abana ba mushiki wawe. Ubwo mushiki wanjye nkurikira we yarangije sogonderi ahita arongorwa, ubwo abana be bageze muri primaire hagati. Nti ndababona ati se hari icyo bikubwira? Nti atubikoraho iki? Nti ndimo ndasenga. Arekero mama ntabwo avuga amagambo menshi, n'ubu aracyariho. Noneho bigejeje kuri 32 same conditions arongera arambwira ati se amaze kungaburira kugira ngo atanyicira petara, reka ndabanza ndarya ndangije. Ati se atibuka amagambo twigeze kuganira aciyeho imyaka 2. Nti ati wambwiye ngo iki? Nti ndimo ndasenga. Ati se Imana irimo iragusubiza cyangwa tuyitabare? Ndavuga ni karawaye. Aho na mama umbyara atangiye kumbaza niba Imana. Icyo mbabwirira ibyo ni iki? Muri iyo myaka 5 hagati ya 27 uwa mbere amaze kunkatira na 32, ntitiriza Imana. Ndibuka mfite imyaka 30 nicaye munsi y'igiti ndimo gusenga mbwira Imana, Imana agira vuba, ndirambiwe n'umbyara arandambiwe, isi irandambiwe. Imana irambwira ngo ariko ubundi ubwo ndi umugabo. Urabona nari umugabo, kandi numvaga ndi tafu kabisa, numva niteguye. Irambwira ngo fata kiriya gitabo nandikishije kigomba kubayobora, ubanze urebe umugabo according to me, umugabo uko Imana imushaka, hanyuma ubanze wishyire ku murongo. Reka mbabwize ukuri, buriya uko twiyizi nk'abagabo, ndabwira abagabo, uko twiyizi nk'abagabo siko Imana idushaka, kuko turi abagabo according to the culture, uko umuco tuvuga. Muribuka hari igihe Yosuwa yahagaze imbere y'abantu arababwira ngo mwibuke muhitemo ngo niba za mana ba sogokuru bakoreraga hakurya ya rwa ruzi
arizo muzakorera. Cyangwa se niba imana z'iki gihugu turimo cy'Abamori arizo muzakorera, ariko jyewe n'inzu yanjye twe tuzakorera Uwiteka. Zabasekuruza aho bakoze. Bivuga ngo buri muco ugira ubugabo bwawo n'ubugore bwawo. Ubigituma abantu benshi bacangiwe. Ndimo ndababwira kuba umugabo mu bihe biruhije. Impamvu birimo kutugora, image dufite y'umugabo na image dufite y'umugore ntabwo ari igihe cyacu. Murimo murankurikira? Image dufite y'umugabo ni wa mugabo wari nyirurugo. Hahandi aho yavugaga abantu bose bagaceceka kuko ni nyirurugo. Ariko iyo si yo turimo. Iyo si ni ya basogokuru na ba data, ariko si yacu. Reka mbereke impamvu. Isi ya ba data na basogokuru, umugabo bamwubahiraga imbaraga afite. Wanatera n'amahane akabikwibutsa. Niyo mpamvu wumvaga umuntu yikubitiraga umugore akamukosora kandi abantu bakabyemera. Ndetse udakosora umugore yakubwire nk'ijambo utamukosora, abagabo bakakwita inganzwa. Siko bimeze. Noneho iyo image, iyo shusho niyo twimukanye, niyo tugenderamo mu kinyejana kitari icyayo. Niyo mpamvu Yesu yabwiye abantu, aravuga ati mwa bantu mwe nimuhitemo niba za mana basogokuru bakoreraga harya hakurya ya Rwaruzi, cyangwa se iz'Abamori abangabo dutuyemo hagati arizo muzakorera, ariko jyewe n'inzu yanjye twe tuzakorera Uwiteka. Bishaka kuvuga iki? Bishaka kuvuga ngo hari isura y'umugabo according to the culture, hari n'isura y'umugabo according to the times, ukurikije ibihe turimo. Ko muri bino bihe nabyo bifite isura y'umugabo. Mujya mubibona muri kino gihe ubu ngubu mu Bwongereza no muri biriya bihugu byateye imbere barimo barahindura status. Uwahoze yitwa husband and wife barimo barahindura terminology ngo yitwe partner. Bese n'umufatanyabikorwa. Bivuga ngo ibyo kumbwira ngo ndi umugabo n'umugore we turabafatanyabikorwa. Bivuga ngo igihe nashakira nasohoka muri business nkagenda kuko nta migozi mpambiriye, ndi partner. Kuko ya sura y'umugabo n'umugore ya kera abantu barimo barayihindura. Kandi muzitegereze n'uno munsi erega no muri no mujyi ndabyumva. Umugore aricara aza kubwira ati ku pastor, kuki bashaka kumpambirira mu rugo? Bashaka kujya kwidagadura n'inshuti zanjye. Abagore barifata bakajya muri picnic ku Gisenyi cyangwa bakambuka Bugande kuri Lake Bunyonyi bakagenda basiza abagabo. Wamubwira utabwo se ubwo urumva akavuga ati ariko abo bagore uvuga sibo buno munsi. Hello. Abo muri muranyumva? N'abagabo nabo nuko ukamubwira uti se ubona iyi mibereho waruziko muri kino gihe hariho abagabo basigaye bari muri LGBTQ. Ugasanga n'umugabo afite umugore ariko afite n'umupatina. Birivu mihoro note muri uyu mujyi birahari. Ibyo mbabwira byose mbifitiye ibimenyetso bidashidikanywa. N'umutinganyi ariko afite n'umugore. Kuko iyo niyo si turimo. Umugabo mu bihe bigoye, Imana y'ingo mu bihe bigoye. Niyo mpamvu rero na Yosuwa nawe aho babaga arababwira ati kiriya gihugu basogokuru bahozemo hari isura y'ingo yari ihari. Isura y'ingo mu gihe cya ba data na basogokuru rwari urugo rw'umugabo. None muri kino gihe bakakubwira ngo umugabo niwe uhahira urugo, umugabo niwe nyirurugo, inka n'iz'umugabo, abana nabo umugabo. None mwabonye ko n'icyangombwa cy'ikibanza
dusigaye twandikaho ngo 50. Umugore afitemo 50%, nawe ufitemo 50%, kereka niba mwarasezeranye ivanguramutungo. Haro noneho Imana ikavuga ngo nimuhitemo niba muzaba abagabo bo muri cya gihe cya basogokuru banyu isi kabananira, cyangwa niba muzaba abagabo n'abagore bo muri kino gihe cyacu nabwo ikabananira, cyangwa niba muzaba abagabo n'abagore according to God, ko Imana ibavuga. Nimwe mugomba guhitamo. Uyu munsi kandi Yosuwa yararangije arababwira ngo uyu munsi muhitemo. Nanjye ndababwiye kuri uyu mugoroba ngo muri iki giterane iki cyumweru muhitemo. Niba mugiye kuba abagabo babandi bo mu gihe cya badata na basogokuru, cyangwa mugiye kuba abagabo nk'abo nababwiraga bo muri kino gihe n'abagore b'iki gihe, cyangwa mugiye kuba abagabo n'abagore nk'uko Imana idushaka. Ariko nongere nshimangire nk'uko Yesu yashimangira avuga ati sawa, niba muzajya muri ruriya ruhande cyangwa muzajya muri ruriya, jye n'inzu yanjye twe tuzubaho Uwiteka. Haleluya. Iyi niyo ndahiro twagombye kurahirira. Niba dushaka kubaka ingo nziza Imana yubaka, twagombye kurahira tukavuga ngo twebwe jye n'inzu yanjye turahiriye kuzubaha Uwiteka. Kuko kubaha Imana nibyo bizambuza kugenda uko nishakiye, kandi sirimo kumpamagarira kugenda uko nishakiye. Niba uri umugore ushaka kubaka urugo ruramo, uzi ikibazo cyabayeho, isi tubwira ko dushobora kwigendera uko dushaka, ariko Imana ikavuga ngo sawa, nimwigendera uko mushaka muzasarura ingaruka zo kugenda uko ushaka, guaranteed. Buri ibintu Imana yaremye byose iyo bivuguruje bikugiraho ingaruka. Ibintu byose Imana yategetse iyo bivuguruje bikugiraho ingaruka, ubishaka utabishaka bikugiraho ingaruka. Imana yaravuze ngo nusimbuka kuva hejuru uzikubita hasi. Ushobora kuvuga ngo ngewe ngo ngiye kudefia ngo amategeko ngo ya gravite, uzasimbuke nutavunika ngo hari umuntu uzaba yagufatiye mu nzira. Ko niko bikoze. Ndenda kukubwiza ukuri, nubwo watubwira ngo isi turimo ngo iri free, ngo ifite umudendezo. Umugabo uri free, ubana n'umugore uri free. Impamvu ingo zabananiye niki? Burya ku bwa kamere yacu, ku bwa karemano yacu, nta mugabo wishimira gusangira umugore we n'undi mugabo. Ubikunda azaza ambwira ati jewe biri uvuga ntabwo nemeranya nawe. Guaranteed ushobora gusangira indayi n'undi musambanyi kuko ntiba ari umugore, ariko ntimushobora gusangira umugore wakoye akitwa umugore wawe, akitwa nyina w'abana bawe. Kandi uko bimeze bityo niko n'abagore ariko muremye. Umugore ashobora kwihanganira ko umugabo musambanira hejuru, ariko ntazambeshye ngo abayishimye. Ndabeshye? Umugore wakwishimira kumva umugabo we yisambanira akavuga ati giye rwose ajya agenda asambane ntacyo bimbwiye, burya nzahita nkushyira muri kategori y'abanyabinyoma kuko uburyo Imana yaturemye. Umugore ashaka ko umugabo abo umugabo we wenyine, n'umugabo agashaka ko umugore we abo umugore we wenyine. Niba rero mushaka kugenda nk'uko isi turimo igenda, muwe mwiteguye kubabara, muwe mwiteguye gusenya. Ariko niba mushaka kubaka ingo zirama zifite imbaraga, mugende nk'uko Imana yavuze. Haleluya. Kuko buriya Bibiliya iratubwira ngo, ngiye gukora igisobanuro ku kindi kintu tutajya dukunda gutindaho cyane. Zaburi imwe iravuga ngo iyo Uwiteka atari we wubaka inzu, sibyo, ngo abayubaka baba barushywa n'ubusa. Ngo iyo Uwiteka atari urinze umudugudu, ngo abawurinda baba bawurindiye ubusa. Ubundi hari ibintu bitatu tugomba kureba. Akenshi twubaka ingo zitagira isura. Ingo zitagira isura, reka mbabwize ukuri. Buriya nta muntu ubundi wubaka inzu ndende, niko Yesu yavuze ngo ninde muntu ujya kubaka inzu ndende ntabanze ngo yicare agira ate abare. Abenshi iyo twubaka uwakubwira atari ko kugiye kurongora, ubundi urugo rwiza rusa rute? Ntabwo ari uko Imana yaturemye. Imana yaturemye
rurangwa n'iki? Ntawigeze n'umwe abitekereza akenshi. Na hano reka mbwira abajya bigisha abageni, twigisha abageni tukabaha na bukuleti yo kubakiraho, tukabaha n'igishushanyo mbonera bakoresha ngo nibura bakora igishushanyo cy'urugo bagiye kubaka. Abenshi baradutekinika. Narabyigenzuriye, burya kuba umwarimu ni byiza. Narabyigenzuriye, nabajije abana bamwe ndababwira ko ubundi bari bagize ikibazo mu rugo. Ndababwira ko ubundi ko hari bukuleti twabahaye, urumva nawe muri iki kinyejana cya nyuma y'uko nyobora paruwasi ya Remera, ko hari bukuleti twabigishirijemo ibaha n'ukuntu umuntu yubaka urugo rwiza. Mwigeze mukora kiriya gishushanyo cy'urugo rwiza? Iriya family project mwarayikoze, mwaranayidefanze? Ariko pastori nawe ati biriya aturatira, kuko bamwe babikora kuri computer, umuntu akagenda akabwira undi ati mprintingira, icyo bakora n'ikintu guhindura amazina. Narabwiye reka mbabwire, abakora ibyo ngibyo nabaswa, kuko n'ubundi ugiye kubaka n'urwawe, ntabwo ari urwa pastori. Ku ntekinika rero nka pastori, ntiwihe pene, ntiwirushye, ntiwivune ngo ukore igishushanyo. Nibura ugerageze kwicarana n'umugore wawe mwumve neza ibyo mugiyemo, ngo wahimye pastori ngo wiyorohereje, ahubwo wihimye. Ugiye kubaka urugo utazi urugo rwiza uko rusa. Kuko ikintu cya mbere ubundi iyo umuntu agiye kubaka inzu, hari ibintu bitatu yitaho by'ingenzi. Icya mbere, atoranya umwubatsi mwiza, sibyo? Icya kabiri, ashaka umuntu akamushushanyiriza igishushanyo cyiza gihuye n'inzu ashaka kubaka. Wowe uba ugifite mu mutwe wenda gutya vaguely, ariko hakaba undi muntu uzi kubishushanya. Icya gatatu, ugatoranya ibikoresho bizima. Amen. Muri uyu mushinga rero wo kubaka urugo, umwubatsi mwiza ni Imana. Niyo mpamvu yavuze ngo iyo Uwiteka atari we wubaka inzu, abayubaka baba bakoresheje umufundi w'umuswa. Uwiteka niwe wubaka inzu. Icya kabiri, igishushanyo cy'urugo, isura yarayiduhaye neza. Igisigaye rero twebwe ni ukuba ibikoresha Imana yubakisha. Abagabo basa n'uko Imana ishaka, kuko iyo ugiye kubaka bakubwiye ngo ubake inzu, ujya mu bikoresho ukavuga ngo ya izi ferabeto ntizikwiranye n'inzu tugiye kuzamura, ukazikuramo. Hari igihe Imana ikubwira ngo ya banza ube ferabeto nshobora kubakisha inzu ikomeye. Jewe yarabinkoreye ndabizi. Nafashe igihe nsoma Bibiliya nshakamo isura y'umugabo nyamugabo. Ejo nzabaha n'isura y'umugore nyamugore, kuko byose nihaye pene ndabishaka. Uretse ko igitabo cy'umugore mu mugambi w'Imana nabwiye madamu ngo ari uzacyandika, ariko ubundi umenya uwari kwandika igitabo cy'umugabo mu mugambi w'Imana neza ni umugore, kuko niwe ubuze icyo ashaka mu mugabo. Ariko mbabwije ukuri, ubundi abagore muzi icyo mushaka mu mugabo. Uyu munsi ndakibabwira. Uze kugenda uvuga ngo ariko muri ibi bintu birindwi bavuze, umugabo wanjye ahangaha kabisa ndamuhatike, ariko hano akeneye ka improvement. Si byo se? So reka rero twinjire turebe umugabo mu mugambi w'Imana, umugabo uhagaze neza mu nshingano. Hari ibintu byinshi buriya Bibiliya yo ivuga ku bagabo cyane. Igitangaje nuko kenshi twagiye mu biterane by'abubatsi ngo tuvuga ku bagore cyane. Mwari mwabibona? Akenshi tuvuga ibyo abagore bagomba gukora ngo kugira ngo ingo zibe nziza. Nyamara Imana yose kwivuga, ahubwo ivuga ibyo abagabo bagomba gukora. Kubera iki? Kubera ko deja par definition ni twebwe mitwe y'ingo zacu. So kandi barakubwira ngo iyo umutwe udakora neza, ingingo zose zirahobagira. Iyo umutwe udakora neza, ingingo zose zirahobagira, biba byaranye. Oya numubona ingo nyinshi zigenda nabi, muzamenye yuko bitatu bya kane byahobagiriye ku mitwe. Reka tujye mu Befeso ibice 5, niho ndi buhere.
ibintu birindwi Imana itegereje mu mugabo kugira ngo twubake ingo nziza. Umunsi ndubahiriza igihe, ariko ya saha nari nabwiye ngo muyitunganye, ariko abantu hano muracyari indangare. Admin, ariko ntabwo nabarenganya, admin ntabwo ari umugabo, ntabwo ahari. Admin se yaje guterana, buriya admin abaterana baba yabikoze. Ejo nzongera mbibutse. Abefeso 5 turahera ku murongo wa 22. Ariko reka abagore mbe mboroheje, nzabagarukaho ejo. Reka mpere ku wa 25. Bagabo, gusa icyo nshaka kubereka muri iki gice, baravuga ngo uko abagabo n'abagore bakwiriye kumererana, sibyo? Dufitemo imirongo 12 kuva ku murongo wa 22 kugeza ku wa 33. Ntabwo ari 11 buriya ni 12 kuko no 22 urimo. Imirongo 3, 22, 23, 24 ivuga ku bagore. Imirongo 9 ikavuga ku bagabo. Nicyo kikwereka aho tujya ducurika ibintu. Akenshi iyo numvise abantu bigisha ku Befeso ibice 5 bibanda ku bagore. Bagore mugandukira abagabo banyu. Ariko uyu munsi ndagira ngo turebe isura y'umugabo ugandukirwa n'umugore. Ejo tuzanareba n'abagore bataganduka, ariko kuko nabo barahari. Imana tugira iwacu nuko ari bo bake cyane. Ariko hari igihe umudayimoni afata n'abasanzwe baganduka. Hari umugore uganduka ku wa mbere, ku wa kabiri ugacya yafashwe n'akadayimoni sinzi yo buva. Bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze, amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikindi kintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe ryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore waba yikunda, kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nkuko Kristo abigirira itorero, kuko turi ingingo z'umubiri we. Nicyo gituma umuntu uzasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Ibyo n'ubwira bukomeye cyane, ariko ibyo mbivuga mbyerekeye kuri Kristo n'itorero. Nuko namwe umuntu wese akunda umugore we nkuko yikunda, kugira ngo umugore nawe abone uko yubaha umugabo we. N'aya magambo tugiye guheraho uyu munsi. Ikintu cya mbere hano, ikigereranyo bakoresha ku mugabo kinatugira umutwe koko. Baratubwira ngo umugabo agomba gusa na Yesu. Umugabo usa na Yesu. Niyo mpamvu natangiye mbabwira nti ndashaka ko turirimba. Hari indirimbo tujya turirimba nkunda cyane, 188. Wenda abari ku byuma bashobora kuyidushakira kugira ngo abatazanye ibitabo nabo bashobore kuririmba. Ndashaka gusa nawe Yesu mucunguzi, nawigeze kukumva uvugurakaye. Ndashaka gusa nawe wasengaga kenshi, wihereranye naso kuri wa musozi. Ndashaka gusa nawe nubwo bakwangaga, ntiwituraga inabi wagiriye
ndashaka gusa nawe wafashaga abantu urukundo rwawe ruzaba nkundisha ndashaka gusa nawe wahamagaraga abana bato bose maze ukabigisha nyamara sinsa nawe bose barabizi mukiza mwiza umfashe nse nawe by'ukuri. Iri ryagombye kuba isengesho ryacu nk'abagabo, kuko aya magambo yatubwiye ngo icya mbere umugabo uzaba umutware Imana yishimira si n'umugabo wenyine reka n'abagore, kuko twese Imana iducungura. Muzasoma ahantu hose muri Bibiliya Yesu yarigisha aravuga ngo birahagije yuko umwigishwa asa n'umwigisha. Haleluya. Ahandi Pawulo aratubwira ngo ab'Imana yamenye kera ngo yarabacunguye, yarabatsindishiriza, ngo abo yatsindishirije yarabatoranije, abo yatoranije ibatoraniriza. Reka uwo murongo aho nshaka ni agace kawurangiza ngo kugira ngo base, ngo kugira ngo Kristo abe mukuru wa bene se benshi basa nawe. Ahandi Bibiliya ikatubwira, Pawulo yandikira Abakorinto ngo twebwe, Abakorinto ba kabiri ibice 3 umurongo wa 18, ngo twe tumutumbiriye ngo mu maso hacu hadatwikiriye, ngo tugenda duhindurwa tugasa nawe, tukagenda tuva mu bwiza tujya mu bundi. Haleluya. Ahandi Yohana mu rwandiko rwe rwa mbere ibice 3 akavuga ngo nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze, ngo rwatumye twitwa abana b'Imana, ngo kandi koko, ako kantu ndagakunda cyane, ngo kandi koko niko turi, ngo bakundwa, ngo ko tuzasa ntikurerekana, ngo ariko niyerekana tuzasa nawe, ngo uwifitemo ibyo byiringiro ngo yiboneza nk'ukuriya nawe aboneye. Haleluya. Iki rero niwo muhamagaro wacu twese, abagabo n'abagore. Umugabo usa na Yesu, iyo niyo nshingano yacu ya mbere, kubanza buri munsi ugaharanira gusa na Yesu. Kubera iki? Kubera ko buriya gusa na Yesu birakomeye, bitangira gukomera iyo twageze mu bihe bibi, sibyo? Iyo twageze mu bihe bibi nibyo turimo kwiga. Umugore ntiyitware nk'uko wari utegereje ko iyo ni inyigisho yo mu gihe cya ba data, kuko hano batubwiye ngo bagabo mukunda abagore banyu nk'uko Yesu yakunze itorero akaryitangira. Gusa na Yesu, sacrificial. Hari inyigisho twigisha, kandi mwitegereze muri kino gice ndaje icyo gusa na Yesu, reka icyo mbe nkisimbutseho gato. Icya kabiri tugomba kugira ni uko umutwe w'ingo zacu, kuko Yesu ni umutware, ni umutwe w'itorero. Ariko mwitegereze neza, buriya hari ikosa tujya dukora iyo tuvuga ibintu, kandi tubiterwa na translations. Buriya Yesu, umugabo niba ari umutware w'urugo, Yesu we ni umwami, kuko mu gihugu hakibaho abatware, ubu ntabwo hakibaho abategetsi,
nta bategetsi bakibaho, ni abayobozi. Amina. Birakababyo. Imbwira abantu ntibatware batereka datwe ntitukiri abatware, turi abayobozi. Ni sawa, that's very good, muri abayobozi, ntabwo muri abatware. Ariko mu rugo Imana iravuga ngo umugabo ni umutware, ariko Yesu iteka ryose iyo uri muri sisitemu ibamo abatware haba hari ibyo, ni amaterime yo muri kingdom. Iyo hariho umutware haba hariho umwami. Mu rugo Yesu ni umwami, umugabo ni umutware. Reka tubifate dutyo, sibyo? Kandi iyo uri umutware ufite umwami agutegeka no mu byawe. Halo. Uyu mwami agutegeka no mu byawe ku buryo kugira ngo ube n'umutware mwiza no kuba wumvira umwami. Umugabo uzashaka kuba umugabo nyamugabo akaba umutwe w'urugo rwe, agomba kuba ari connected n'umwami w'urugo ari we Yesu. Hari akantu k'agataburo kabaga mu Gifaransa ariko narakabonye no mu Cyongereza, umenya niyo wanjye nkafite, kavuga ngo Yesu ni umutware w'uru rugo. Jésus-Christ est le chef de cette maison. Ngo ni hôte invisible à chaque repas. Ngo ni umushyitsi utagaragara iyo twicaye ku meza. Auditeur silencieux à chaque conversation. Ngo atega amatwi buri biganiro byose biberaho, kuko niwe nyir'urugo mukuru. Iyo Uwiteka atari we wubaka inzu, abayubaka baba baruhira ubusa. Umutware w'urugo azaba umutware w'urugo nagendera ku mahame ya Yesu. Ibi rero murangazira se biriya bintu noneho ko twumva ntabwo biri pratique. Reka nze mbereke uburyo biba pratique. Iyo wicaye mu rugo ukaba umutware w'urugo, nta kintu kibi nko kuyoborwa n'umuntu utazi yajya. Ukicara ahantu ukabona umuntu ari aho ngaho, wowe uri suppose ko utegetse kumugenda inyuma, ariko nawe ntabwo azi yajya. Abantu benshi impamvu mubona ingo nyinshi zimera nabi, zibamo abagabo batayobora, byazageza aho ngaho abagore bagafata icyemezo cyo gufata varo bakayobora, kuko babona imodoka warayiparitse. Nta mushinga, nta gahunda, nta cyerekezo, nta muco, uraho gusa. Umugore umwe yigeze kumbwira ati pastor, ndende kuko ikibazo, ati umuntu yifata ite iyo afite abahungu batatu mu rugo? Ati babiri wabyaye n'undi wakurongoye. Ati jewe umugabo wanjye ati niyo mubwiye ikintu, ati arambwira ngo kukiteka ryose ngo ushaka kuzana ibintu byo kuruhanya, wakwiryamiye tukaba. Rero birakubwira ngo ubundi buri ikintu abantu batarasobanukirwa, ntabwo umurimo w'umugabo ari ugutekereza neza kurusha umugore. Buriya CEO, diregiteri w'ikigo, ntibivuga ko ari we muhanga ukibamo wenyine. Ndabeshyara. Ushobora no kuba baraguhaye, yewe ubundi ngize Imana wampa n'abakozi bandusha ubwenge, kuko byoroshye ibintu byose. Yewe ubundi ku bwa kamere yanjye sinkunda kujya gukora nka fundraising, twubaka uru rusengero nta muryango n'umwe nakomanzeho. Nabonaga ba James bagiye, nkabona ba Janet bagiye ahandi, nkabona abandi bagiye hehe, akora akazi ko kugenda gusa. Birangiye batandukanye yubatse urusengero rwa hehe. Shaka abantu bakurusha ibintu babikore, wowe ukora akazi gusa ko gukorodona, kuko ubundi umurimo w'umutwe uratekereza ntukora. Mwari mubizi? Mwari mwabona umutwe uterura ibintu? Oya, hari igihe umutwe ushobora gutanga support, amaboko agaterura ibintu akabishyira ku mutwe, kubera ko nkatwe abanyafrika dutwara ibintu ku mutwe, ariko ubundi umutwe ubaho ngaho nta kintu ukora. Iyo ugiye gukaraba umutwe nta contribution ushyira mu kora akazi ko kureba aho isabune iherereye, amaboko agaterura ugakaraba. Donc icyo ukora akazi ka coordination, ugatekereza ugakora. Ikibazo kibaho rero, hari igihe tuba dufite imitwe idakora ibyo igomba gukora. Ukaba wicayeho gusa. Umugabo agomba kureba, akumva, agatekereza, agakorodona. Cyane. Niba mugomba kwicara mugakora communication,
mukaganira. Ngewe iteka ryose iyo mbonye nk'abantu baje muri counseling, ikibazo cya mbere mbaza, mujya mugira umwanya wo kwicara mugatekereza ku bibazo byanyu? Atoye. Wa mugabo wese wari wahamagara uyu mugore ngo umwicaze ahantu muganire ku rugo rwanyu naho rugana? Atoye. Nta wabikwigishije, noneho ugenda ubyige. Ujye umwicaza muganire, mukore gahunda, kuko uwo niwo murimo wa CEO. CEO ayobora inama, bagafata ibyemezo, agatanga umurongo yashaka kigira muri vacances. Siko bimeze. Ngiye buri umugore wanjye ni umwana mwiza, ajya ambwira ati ngiye iyo nzi kunshyigiki, kuko urumva twe dutangira kwimariya nari umuvuga butumwa, nkagenda buri gihe nkaba nagiye. Ibintu byinshi rero twakoze niwe wabisigaranaga, ariko byaramworoheraga. Yarambwiraga ati iyo ibintu twabiganiriyeho ukabifatira icyemezo, nkumva mfite backup yawe, ati n'isi nshobora kuyiterura jyenyine. Simple. Kuko umurimo wanjye si ugukora ibintu byose, umurimo wanjye ni ukumakinga sure ko ibintu bikorwa. Hari abantu rero baparika urugo ibyatsi bikamera munsi y'imodoka, ugatekereza ko azinyagambura ngo atange icyerekezo shwi. Aba yirebera televiziyo, aba ari kuri telefone, aba ari kuri ibinyuko. Ibyo nibyo, ntabwo Imana yadutumye kureba televiziyo. Imitwe y'ingo zacu. Ariko ubwo James ngira ngo tuzabishyira muri gahunda y'abafadazi, tutangire kujya twigisha abagabo ikintu cyitwa constructive communication, planning y'urugo, gukora gahunda, communication yubaka. Ibyo ngibyo ni responsibility z'umugabo. Abakiri abasore n'inkumi, ubwo nyine mu bitekerezeho, umutwe w'urugo. Ubwo ntibibaye bibiri, cya mbere no gusa na Yesu, hanyuma ibindi byose tugakora nk'ibyo Yesu akora. Icya gatatu, Bibiliya iratubwira ngo ndimo ndabereka umugabo usa na Yesu uko akora. Yesu ni utekerereza itorero. Mujya mubona iyo byatunaniye. Haleluya. Yewe najyaga mba hano mu bintu byanezezaga, ariko ntabwo nzagaruka kuryama kuri alitari, kuko naryamaga kuri alitari kuko nabaga ntegereje nyiri itorero ngo ambwire ibyo nzakora. Ubu nayo icyo nzajya nkora nanjye sigaye narabuze icyo nikoresha. Imana ko buriya nta kintu cyiza nko kugira ikintu uyobora, kubera ko iyo ugiye kuvugana na shobuja uba ufite ibyo yagushinze. Cyakora ubu ndabifite, mfite ubuzima bwanjye. Nzakora amasengesho y'iminsi 7 mu minsi iri imbere, ariko noneho nzayakorera mu rugo. Mbaze Yesu ntariko ubu ngubu noneho ndikoresha iki? Ko najyaga nza nkirarira hano, nkabanza nkatondagura ngo Yesu, iri torero ryawe iyi paruwase wampaye tuyijyane hehe? Hanyuma akabimbwira nkabyandika, narangiza nkaza nkabibabwira, mukagira ngo ndi umuhanga, ndimo ndumvira amategeko ya databuja. Simple. Abantu bakibeshya ngo pastor ariko ngo ngo hari ukuntu abafite ibintu ngo bafite ngo ibintu by'amaviziyo n'ibiki byose. Reka da, wicarana na Yesu akaguhishurira ibyo ukora. Ubundi n'umugabo usengera urugo rwe, Imana imuhishurira ibyo akora. Niyo mpamvu rero undi murimo Yesu akora, baratubwira ngo Yesu yicaye iburyo bw'Imana akora iki? Adusabira. Undi murimo w'umugabo usa na Yesu ni umutambyi w'urugo rwe. Hano rero reka mbabwire ikintu kimwe. Uriya mu Rwanda buri munsi tuba turimo guhindura amagambo. Mu myaka yashize abantu babanaga n'ubumuga, ubu noneho basigaye bafite imbogamizi. Nta muntu ukigira ubumuga bafite imbogamizi. Rero mu ngo nyinshi abagabo bafite imbogamizi y'ururimi. Hari abantu umwana ataramwumva abumbuye umunwa arimo kumusabira umugisha. Niba urimo kuri uyu mugoroba wihane. Ubundi umugabo ni umutambyi w'urugo rwe, ni wowe uzamura ijwi ukajya imbere y'Imana ukabwira ngo Mana. Wabyuka mu gitondo ukabwira umugore wawe uti madamu byuka dusenge, mu gicuku wakwicura ugasengera urugo rwawe, mu gitondo ukarusengera, wajya kururyama ukaruragiza Imana, ukaba umutambyi w'urugo rwawe. Mu ngo nyinshi rero kubera ko abagabo babana n'imbogamizi mu bijyanye no gusenga, abagore nibo babaye abatambyi b'urugo. Nibo basenga, basengera ibiryo, bagasengera abana, bagasengera byose.
buriya rero mbabwiza ukuri ntabwo ari jyewe wanditse Bibiliya mu Baheburayo iravuga ngo murabizi n'ubusanzwe umutoya aheshwa umugisha n'umukuru. Iyo umugore ari we watangiye gutanga umugisha mu rugo rwawe, ubwo aba yahinduye position spiritually, ari we wabaye mukuru. Kuko iteka ryose Imana ishaka kuba mukuru. Uzarebe n'akarere iyo meya yeguye kubera impamvu ze bwite, bagomba gushyiraho umusigariraho. Buriya rero iyo wowe wagize imbogamizi zo mu mwuka, icyo gihe Imana ishyiraho umugore akaba gusimbuye, akaba ari wizagicamo kubera ko wowe ufite imbogamizi. Ndagira ngo uyu mugoroba mpagurutse abafite imbogamizi bose. Hari igihe Yesu yasengeye umuntu, we nubwo yagomeraga kubasengera yarahagurutsaga gusa. Petero niwe wahagurukije umuntu wari ufite imbogamizi zo kutagenda, ariko sinzi ukuntu Kinyarwanda tuzakivuga. Buri munsi kiragenda kingora kukivuga. Umuntu yari afite imbogamizi z'amaguru, Petero amusanga hari aramuga ati mu izina rya Yesu haguruka, izi mbogamizi ziveho. Undi muntu bamuzanira Yesu ngo yari afite imbogamizi z'amatwi n'iz'ururimi, ngo amukoraho imbogamizi zivaho aravuga. Uyu munsi turagira ngo abagabo bafite imbogamizi zo kuvuga imbere y'Imana zikurwaho mu izina rya Yesu. Mwibukiye umugoroba turimo turiga ku bagabo, rero tuziga ku bagore, namwe sinzaborohera. Abagore bo ntibagira imbogamizi zo kutavuga, bagira izo kuvuga cyane. Hari umuntu ujya gusengera ibiryo, ukabutuye umuntu inzara iraza kwica abantu atararangiza gusenga, kubera ko bo ntibagira imbogamizi zo kuvuga. Ariko reka twikomereze, ibyo tuzabiganira hejuru. Ariko abagabo bafite imbogamizi mu kanwa, uyu munsi rwose ndasenga Imana ngo intananya zo mu mwuka zose zicike, abagabo batangire kuvuga imbere y'Imana. Kandi bimbabwira mwagira ngo n'urwenya. No mu gipastori biraho, twigeze kujya ahantu, noneho turara kwa pastori, twari twajyana kuvuga ubutumwa mu bihugu runaka, hashobora kuba ari mu Rwanda cyangwa ari n'ahandi ntimuri buhamenye. Noneho turicara turaganira, mbona nta gahunda yo kuvuga, nta gahunda yo gusenga, ndabona ko mwaretse tukaba dusenga. Mugaranga ati turabizi rero, ati ndumva naniwe ukuntu, ngiye kuba nduhukaho gatoya, ati musigare musenga, tubwo ibiryo n'ibishya baraza kunkangura. Ndavuga ntiyamaye. Uyu mugabo ndi umushyitsi mu rugo, ngiye gusengesha urugo rwe, wagiye kuruhuka. Ubu iyo ntahari bigenda bite? Afite imbogamizi. Umutambyi w'urugo rwe nahereye hejuru, kuko iyo ni relation verticale. None kanihute. Icya kane si icya mbere, si gusa na Yesu. Icya kabiri si umutwe w'urugo. Icya gatatu si umutambyi w'urugo. Icya kane rero gikomeye cyane, horizontale, noneho umukunzi w'umugore we. Umukunzi, kuko iki ngiki ni kimwe mu bintu bikomeye. Umva rero aho bikomerera, umugore utangira umukunda mukiri abafiyanse, kuko umurebera kure, akaza yiteye parufe, yiteye n'igishahuro, iminkanyari yose yayiringanije, kandi akaza ari muri customer care agomba guseka kubera ko agomba kwantorotona umugabo. Iyo umaze kumugeza mu rugo, afata ikintu cyitwa entitlement, uburenganzira. Yaba naniwe ukamubona naniwe, mwabyuka mu gitondo ugasanga imisatsi yashwanyaguritse, ibyo yari yisize byose byavuyeho, no kuvuga ndetse agahindura imvugo, akajya kubwira ashyizemo n'igitutu. Yaba yatwite noneho bikaba ibindi, agahindura isura, ukabona neza ukaza ku mugore narongoye yagiye hehe. Nawe Imana ikakubwira ngo rero ugomba kuba umukunzi w'umugore wawe kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru. Uzi iyo turimo kubasezeranya indahiro barahira ngo mu byiza no mu bibi, arwaye cyangwa ari muzima, atwite cyangwa yabyaye, arakaye cyangwa arimo guseka, nzajya mukunda, nzajya mukuyakuya, nzajya mugusha neza. Umukunzi w'umugore we. Haleluya. Kandi icyo mbakundira,
iyo yarakaye ukamukuyakuya nibwo aseka. Ndabeshyara. Umugore iyo yarakaye uzamuririmbire yarakaye urebe atangira ubundi ubwo se ngo uri mu biki, nukomeza ukaririmba nagera aho ngaho kubera ko se sheri buriya ko nongeye nk'abasheri se bigenze bite nyine nuko bigenda. Umugabo agomba kuba umukunzi w'umugore we kurinda w'umukecuru, kuko rero uzi problem tugira turaparika. Abagabo benshi hariye madamu n'uwo tumaranye imyaka, ariko gihe narabimenye ntabwo umutego kimfata. Ufata abagabo batabizi, naho buriya uko agenda aba mukuru niko arushaho gushaka gukundwa, ukamuririmbira ukamukuyakuya, yaramutse neza cyangwa yaramutse nabi byose. Ibyo ngibyo mu nshingano z'umugabo, ugomba gukunda umugore wawe, sibyo? Kuko mwabonye hari ukuntu Paulo yabyanditse, yaravuze ngo nuko namwe bagabo mukunda abagore banyu ngo kugira ngo nabo babone uko babubaha. Kuburya kubaha k'umugore gutemba kuva mu rukundo rw'umugabo. That's according to the Bible. Iyo ukurikiye uko abantu bamwe bigisha Bibiliya, barakubwira ngo umugore niyubaha umugabo ngo umugabo azamukunda. Bibiliya ikavuga ngo ya, ahubwo umugabo nakunda umugore, umugore azamwubaha. Kandi n'ubundi niko bigenda. Ubundi se tujya kubarongora uzemvesiti isomo warakoze yo kumukunda kugira ngo akwemere, kugira ngo uzamwemeze umukuri wawe, ushyiramo akabaraga ko kumukunda, wamugeza mu rugo ugaparika. Aho niho bipfira. Siniya, uwo mugore umukunde mpaka. Iyo ni inshingano y'umugabo. Urumva impamvu mbabwira ngo ibingibi tugomba kubyitaho muri bya bihe bibi. Abagore barashaka kuba independent, bashaka kwigendera batana, ariko akenshi impamvu batana barajya gushaka ibyo babuze. Kuko umuntu aramubwira ati ariko wowe urukicaye hariya biriwe reka mbwira abagore mukiri batoya, mbasaba ikintu kimwe. Hari abagore batoya murimo mumaze nk'imyaka, oya reka mpere kuri 0, abamaze ukwezi kumwe kugeza ku abafite imyaka nk'icumi, mu mpepere turebe muhumure rwose ndimo ndabubaha cyane. Reka mbabwire ikintu bakobwa beza, mwirinde abagore bafite ingombi. Halo, mwirinde kompanyi y'abagore bafite ingombi, mwirinde kompanyi y'abagore badivurushije, mujye mubahungira kure. Kubera iki? Arakubwira ati ariko bameze nka njangwe yaracitse umurizo, ikajya ubona izindi njangwe zifite imirizo, ikazibwira ati muracyafite imirizo. Wihambira kuri uriya mugabo ushaka uzabyuka mu gitondo watonganye n'umugabo, wiriranwa n'umugore washenye, n'umubwira uti umugabo wanjye ati n'ubundi sinakubwiye, atangira gupompemo ibitekerezo bibi bikuganisha mu gusenya. Kandi namwe bagabo, Bibiliya iratubwira ngo nurakara izuba ntirikarenga ukirakaye, udaha Satani urwaho. Mu ngo zanyu ikintu cyitwa kuvuga ngo twacumbikiye umujinya, waryamye ureba iburyo nanjye ndeba ibumoso, believe me or not, ukunda umugore wawe kandi ntimuhe Satani urwaho. Ariko ndabwira abakiri batoya cyane cyane, umva bariya abagore bafite ingo zasenyutse mubahungire kure nk'abarwayi Marburg cyangwa bafite ubushita bw'inkende. Erega ibyo mbabwira mbifitiye ibimenyetso. Umuntu asenya urugo rwe akaza akakwigisha gusenya urwawe, kuko ashaka kugaragara yuko n'ubundi abagabo bananiranye, ko atari wenyine. Ariko abagabo mukunde abagore banyu. Inshingano ya 5 nihuta. Umugabo agomba kuba umuhashyi w'urugo rwe. Umuhashyi nubwo umugore yaba akorera amafaranga angana iki,
hari akantu nabonye gashimishije. Umuntu yarakavuze dutashye, madamu arambwira ati kariya kantu nyamara niko buriya abagore niyo akorera amafaranga iteka ryose yumva umugabo yafiteho ijisho. Noneho umuntu yaravuze ati uzi burya iyo umugabo afashe nk'amafaranga akayashyira muri envelope akayaguha akakubwira ngo aya ngaya uzayakoresha icyo ushaka, ati buriya abakoze akantu. Noneho nza kubaza madamu ndabona buriya kariya kantu nawe ati uzabikora urebe. Ndamubwira ni nzabikora tu, ariko umugabo agomba kuba umuhashyi w'urugo rwe, ugahaha ariko ukagira n'ako kantu nyine ko kumubwira ngo aya ngaya n'ayawe, sinzakubaza icyo wayakoresheje kandi ntuzayahahemo, uzayakoresha ibyo ushaka. Ntiwumva bampaye amashyi, ubwo ni ukuvuga ko ari byo. Amin. Kuko buriya hari igihe abantu bageraho akavuga ati ariko afite roro, uyu mugore konti iri imbere ye, ni na sinyateri kuri konti. Nk'iwanjye na madamu konti zanjye zose madamu azisinyaho, ni nawe ubika sheki, ashatse yarotira amafaranga arabizi, nta n'umunabi uburimo. Ariko kamwe ati ariko ka kantu bavuze buriya nanjye ubwo nanjye ngenda niga nubwo nshaje, ukagashyira ku ruhande ukavuga uti ariko akangaka aya ngaya wayagura amavuta, wayagenda ukayarira ifi, wagira gute aya ngaya uyitegekeho ntuzanamira ipoti, ntabwo nzakubaza aho yagiye. Ngo barabikunda. Tasi ndabona useka cyane, ubwo nawe uzabaze wa mugore wawe wumve ko atabikunda. Umuhashyi w'urugo rwe. Reka twihute tugane ku musozo, kuko umugabo iteka Bibiliya tubwira ngo niba utita ku rugo rwawe, halo, niba utita, ikintu kijya kimbabaza muri uyu mujyi, hari abagabo bafite amafaranga ariko mumenye ko hano hanze hadutse n'ingona zizi kureba abayafite. Kavuga ati ariko uriya mugabo tuzamufasha kuyarya, bakaguha ubwunganizi, bakagukarikira, bakagupima, bakamenya aho unyura, bakamenya uko ugenda, ukajya ubona inkumi yicisha imbere yawe ukagira ngo ni wowe urimo kuyiroba, ntumenye ko ari irimo kugufata. Warangiza ugasanga umwana w'inshoreke arya ifiriti, uwo kwa Monsieur arya sumare. Ibyo twitaga sumare kera ni ibirayi bitogosheje bitetse munsi y'amazi, ibyo twitaga ngo ni ibisumare. Iwawe muhira barya sumare, kwa nshoreke barya ifiriti. Inshoreke uyijyana muri Dubai ukayihatura ikajya gutembera umugore wamusize mu rugo. Uwo ntabwo uri umuhashyi w'urugo rwawe. Urugo rwawe ugomba kuruhahira ukarunezeza, kuko Bibiliya tubwira ngo niba utazi kwita ku rugo rwawe urutwa n'umupagani. Timoteyo wa mbere ibice 5 ko Paulo yanditse, niba utita ku rugo rwawe wowe urutwa n'umupagani. Icya gatandatu, ko nabwiye ko ari 7 tugasuza, kuba umurinzi w'urugo rwe. Buriya hari ijambo najyaga ntumva neza ariko ubu narisobanukiwe. Uko ngenda nkura, uko ngenda mu mukansara w'ingo, baravuga ngo nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akabana n'umugore wa karamata. Ikibazo kibamo iyo umugabo atabaye umurinzi w'urugo rwe, inveje ni ya mbere, mbese ibitero bya mbere biva muri bashiki bawe, bishobora no kuza biherekejwe na mama wawe. Ugasanga umugore uzi yuko hari abagabo bajya bakorana inama nabi wabo baka-excludinga, bagakuramo umugore. Nkubwire umugabo umunsi wakoze icyo kintu uzaba wateye intambwe ya mbere yo kugira urugo rugore wawe. Umuryango wawe batubwiye ngo azasiga se na nyina. Jewe rwose mama mugomba byose, ko data yapfuye ndi muto, mama niwe watugokeye, arirya arimara. Ariko njya mbibwira abantu, mama ndamukunda nawe arankunda,
aracyanariho mu myaka ya 90, ariko nta mpeta twambaranye. Dukundana urukundo rw'umubyeyi n'umwana. Bivuga mu yandi magambo ngo iyo aje iwanjye ni mama wanjye, ni na mama w'umugore wanjye, turamwubaha pe, sibyo? Ariko akaramata k'umugabo n'umugore, yewe ngira umugisha, mama n'umugore wanjye ni inshuti, ariko hari ahandi bafite ababyeyi batari inshuti n'abagore babo. Ariko no ku bagore tuzabigarukaho, ariko hariho n'abagore batubaha ba nyirabukwe. Ariko Bibiliya tubwira ngo umugabo agomba kuba umurinzi w'urugo. Nubona mu rugo rwawe haje amakimbirane azamwe na ba petit frère, first of all petit frère wawe nta butwara afite kuri madamu. Hello, abafite ba petit frère wanyu, uriya petit frère nta butware nawe icyo afite kuri madamu, ni umwana mu rugo. Iyo utangiye kuvuga ngo ariko ngo ba petit frère ni ba petit frère, ntabwo bareshya n'umugore mwasezeranye. Turabyumva kimwe? Rero ukabona petit frère yihaye gutegeka umugore wawe. Umwana umwe mu rugo rwanjye mu bo twari dufite icyo dupfana nyuma ya genocide, yigeze kubwira umugore wanjye, aramubwira ngo uyu ni anko, yari anko mbere yawe na nyuma yawe. Naraje ndamwirukana, ndamubwira nti nta anko mbere y'uyu na nyuma y'uyu, uyu nguyu twasezeranye akaramata, we nturimo. Ugomba kuba umurinzi w'urugo rwawe, karurinda impagarara, karurinda inzara, karurinda ibibazo, ugahagarara mbese urinze. Nk'uko bajya batubwira ngo Yesu ngo arinze itorero rye, ngo ararireberera ku manywa na nijoro. Abantu rero mwajyaga mushyigikira bene wanyu kontre abagore banyu, repent. Umugabo azasiga, ntabwo azata, azasiga se na nyina ngo abane n'umugore we akaramata. Yewe bayiwe mu karamata ke wacu ukuntu nabyoroheje, burya twigira ku bandi. Narabirebye ndavuga numva rero kugira ngo abantu b'iwacu bamenye ko madamu ari umwana mwiza, niwe uzajya abaha amafaranga. Yabansabye amafaranga bose b'iwacu, njya mu nguni na madamu tukabiganira, njye nkabakanda nkabakarira, nkamubwira nari kuze kumudohoreraho ukoreshe generosity yawe. Bakavuga ngo wajya ahura n'uriya mugore ntahure n'iriya ngona. Fine, kibize ko ndi ingona, icyo mfa nuko bamenye ko mfite umugore mwiza. Ugomba kurinda umugore wawe, kuko ntibazareka kuba bene wacu. Uko byagenda kose bazakomeza babe bene wacu, kandi dependency nibo bayifite. Ariko icyo nshaka nuko urukundo ni warushyire ku mugore wanjye, bamenye. Kuko iyo bimye amafaranga cyangwa ukabaha make, barahindukira kuvuga ngo buriya mugore ataraza hano, ngo uriya mwana wacu yari umwana mwiza, ngo ariko aho yaziye nguriya mutindikazi, ngo ni wishe ibintu byose. Reka bari wowe umutindi we abimfura, ko ntacyo bizagutwara. Ugomba kurinda urugo rwawe. Iyo si inshingano ya 6, inshingano ya 7, kuba umurezi w'abana be. Umurezi, ndashaka gusa nawe Yesu umucunguzi, hamagara n'abatukabigisha. Buriya kimwe mu bintu bikomeye uburezi bw'abana bwa mbere ni role modeling, kuba icyitegererezo abana bareberaho, kuba hafi abana bakakubona, abana bakabona indangagaciro zawe. Ariko icya kabiri no kuzivuga bakazumva, sibyo? Niba musenga mu rugo, iyo uhamagaye ukavuga ngo mwese muze gusenga, bamenya ngo papa ashyira imbere gusenga no gusoma ijambo ry'Imana. Iwanjye kuva twatangira muri 90 dusoma umusomyi tugasenga, abana barabizi.
bari mu rugo bagomba kuza bakicara muri salo tugasoma tugasenga. Ni umuco, indangagaciro zawe bagomba kuzimenya. Batangira kugenda ukundi bakamenya ngo hano hari ukundi tugenda, ibyo hano ntibihaba. Kurera abana bawe, kureba, kubaha indangagaciro zo kujya imbere. Hari ijambo rimwe ndangirizaho, Imana yabwiye Aburahamu ngo Aburahamu icyatumye mutoranya ngo ni ukugira ngo amenyereze abo mu rugo rwe. 1. Kunyubaha. 2. Guca imanza zitabera. 3. Kugendera mu nzira yo gukiranuka. Ugomba kubigisha kugira umuco wo gukiranuka, ukabigisha kubaha Imana, ariko ukanabigisha no kugira civic engagement, kumenya gukorera igihugu. Erega abantu benshi barera abana, jewe nsigaye mbona hari ibintu murimo gukora, cyane cyane abantu mukize ufite amafaranga. Nigeze guhura n'umubyeyi umwe ari hamwe n'umwana, twari tuvuye kwikingiza, arambwira ngo uyu mwana rero ngo rwose ngo byaradushobeye, ngo nta kintu abona hano, ngo uru Rwanda. Umwana wawe niba nta cyiza abona muri uru Rwanda se azarukorera? Nunamwohereza kwiga se akazana doktora, azayobora abanyarwanda nta cyiza abona muri icyo gihugu. Tugomba kwigisha abana bacu gukunda n'igihugu, kuko buri impamvu Imana yabwiye Aburahamu iramubwira ngo Aburahamu icyatumye ngutoranya ni ukugira ngo utoze abo mu rugo rwawe kunyubaha. 2. Bagendere mu nzira zo baca imanza zitabera. 3. Bagendere mu nzira yo gukiranuka. 3. Baca imanza zitabera. Ni ukuvuga ngo bitware neza mu gihugu, be kubingegera, be kuba abantu biba, be kuba abantu bagambana bakora ibintu by'ubucafu, kuko ibyo biri mu bintu tugomba gutoza. Ni responsibility yanjye nk'umugabo. Ku Imana yabishyize kuri Aburahamu ivuga icyatumye Aburahamu mutoranya no kugira ngo akore ibi bintu. Toza abana bawe ko bagomba kwiga, bakaba hard working kuva bakiri bato. Toza abana bawe ko bagomba kugira discipline, ubaha icyerekezo, bakubona nawe ugifite. Toza abana bawe gucunga amafaranga neza. Hari ibintu byinshi twakwiga hano, ariko mu nshingano z'umugabo niyo ngiye irimo. Uzi impamvu mbivuga? Usanga uburere bw'abana twarabuhariye ubundi twabuhariraga abagore, none n'abagore babuhariye abakozi. Ikintu cya mbere kambwira abagore bari hano n'abagabo, ntugaha abana bawe umukozi ngo bari ujye kubaryamisha. Jya ubiryamishiriza umaze kubasengera. Hari igihe ngiye nicara n'abana banjye bakobwa ngo mwibuka kera ngo tubyigana ku biro bya papa ngo dusengere. Babyigane ku biro byawe basengere, nurangiza nyina ajye kubaryamisha. Niyo banaryamishwa n'umukozi ariko bavuye ku bibero bya papa cyangwa bya mama, ugomba kumenya uko biriwe nuko bahagaze. Abana bawe ntibakaryame utababonye. Uri umurezi w'abana bawe. Amen. Reka dusenge dusoze. Imana ibahe umugisha. Ariko uyu mugoroba tuzirikane ibingibi. Abagabo dutahe tuvuga ngo ninde ugiye kugenda agaharanira gusa na Yesu? Uvuge ngo ni jyewe. Ninde ugiye kugenda akaba umutwe w'urugo rwe akarupangira? Ni jyewe. Ninde ugiye kuba umutambyi w'urugo rwe akaruhuza n'Imana? Ni jyewe. Ninde ugiye kuba umukunzi w'umugore we akamukunda bikamugera ku musokoro? Uvuge ngo ni jyewe. Ninde ugiye kuba umuhashyi w'urugo rwe, urugo rwe ntirubemo ubukene, ntirubemo ibibazo? Ni jyewe. Ninde ugiye kuba umurinzi w'urugo rwe akarurinda amakimbirane n'impagarara? Ni jyewe. Irembo 4 TV, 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 Irembo 4 TV,
Ryera TV, Irembo Ryera TV, Irembo Ryera